Niba telefone yawe irya umuriro cyangwa se irya megabyte, iyi videwo irakureba. Okay? Ngiye kuba nakwereka rero setting ugomba gukora kugira ngo telefone yawe itarya umuriro ndetse ntinarye icyo bita megabyte. Byose tugiye kubikorera kuri setting, ariko bimwe turi bubikorere hejuru aho dufungurira ibintu byacu. Tugiye guhera rero ukuntu watuma telefone yawe itarya megabyte. Okay? Tugiye guhera ahantu turajya muri setting nk'ibisanzwe gutya, sibyo? Numara kujya muri setting uraza, ubwo ni ukugira ngo phone yawe itajya interineti, uraza ujye muri hano handitse network, internet gutya, sibyo? Nurangiza ucheckinge niba hano hantu handitse data saver hafunguye. Nusanga kadusuppose wenda hashobora kuba hameze gutya, sibyo? Urareba ko hano harafunze nyine nk'ibisanzwe. Ucheckinge neza rero niba aha hantu hameze gutya, sibyo? Nusanga hafunze gutya, uhita uhagera gutya. Impamvu uraba ukoze ibi ngibi ni ukugira ngo hari igihe ujya kuri YouTube ugasanga ibintu biri kwikina utanabikinye, ugasanga rero megabyte wari ufite ziragiye, cyangwa se ukabona ibintu biri kwidownloadinga utazi ukuntu byijyanyeho nyine, ukaza kubona byagiye kuri telefone yawe, bityo rero interineti yawe ikaba igize ute? Irashize, sibyo? Ubwo rero ubwo ni uburyo bwa mbere. Ngiye kuba nabereka rero n'ubundi buryo niba telefone yawe irya ikintu bita umuriro, ikindi kintu ushobora kuba wayikorera, sibyo? Ushobora kuba ushyiramo wenda nka batiri, ukabona umuriro uri kugenda utsimbuka, ugenda wongera ugenda. Ngiye kuba nakwereka setting nanone rero ugomba kuba wagira ute? Wakora muri telefone yawe. Ubwo rero uraza hano hejuru nk'ibisanzwe, uraza hano hejuru nk'ibisanzwe, sibyo? Ucheckinge neza ahantu handitse battery saver, sibyo? Nusanga handitse off, uhita uhagera on, sibyo? Bizatuma telefone yawe itarya umuriro nk'uko yawuryaga, kuko nyine baba nyine ni uguseva nyine, nawe urabyumva nyine, ni kwa kundi nyine izajya ibika umuriro wa batiri yawe nyine nukora utu tuntu. Ya rero videwo yacu ni uko igenze. Nizere ko weho utu tuntu wamaze kugira ute? Kuba wadukora. Tuzasubire mu yindi videwo itaha.